Ndani ndani. Yo. Sha. Ah, Mitsitsuma. Yora, ariko umaze kubona gitari wiyizi gukina. Byayese Cyangwa nga. umuziki wawe rwarahita. Eh? Hari ibintu byabaye. Ibiki se kandi? Nari numvishije ikintu bita inkuru itari ivumbi. Kagira inkuru musore wanjye. Utwo numvishije inkuru. Eh. Nuko ya nyina atanyigurisha. Yari ifite abashwi batatu n'igi ryapfuye. Nahise nyigurisha. Ngo ngwiki? Nahise nyigurisha njyewe. Burya iyo nkuru. Kuri akasa mutwe. Eh. Umva iyo nkuru. Eh. Bruce Melody asohora indirimbo. Bruce Melody asohoye indirimbo. The Ben ahita ajya mu bishoko. Arakarakara. Mu bishoko. Barakubeshye wa. Ah, ni mu bishoko. Akabaze nkubaze. Reka nkubwire. Ah, akabaze nkubaze. Uretse aho nkabaze nkubaze. Bruce Melody yasohoye indirimbo. Bya ko atabibonye se. Yego mana yanjye. Indirimbo bita Munyakazi. Munyakazi. Ngo nuwo yasohoye icyicaro ngo biragoye kumwita Munyakazi. Iyi ndirimbo irahari rwose. Ntabwo nyizi man. Ntabwo uyizi se? Ntabwo nyizi. Eh. Uzi ko nari byo namenye man, njye muri iki gitondo nari ndyamye ahubwo Oya, mbaza ubu ahubwo utuye mu mbaza kahe karere? ahubwo mbaza Utuye mu kahe karere? Ahubwo uzi ko ari ibintu bihuriranye Eh, haba hari akaririmbo hano nakoraga mu kanya ka Bruce Melody. Eh? Ni akahe se buriya ra? Akora akazi wana. Reka Rose indirimbo yaba nziza, oya indirimbo oya yanjye oya oya Munyakazi. yaba ari nziza kurusha iyo ngiyo yandi yakoze ngo gukuteye nukusabirana eh. Shyiraho twumve, ntabwo ndi Ah, kumva. ntabwo bizi man. Nta ndirimbo yarusha Munyakazi man. Irabanza wumve. Ndabizi. Ah, ukuteye nukusabiranga araguhora, je suis vraiment fou de toi, amaso yanjye ni wareba, urukundo wampaye ruma kwifuza kandi sinicuza, je te promets mon bébé tusani for you for life. Yaruta ko ngako. Cyangwa umuntu Yarusha ko. Reka nkubwire. Ahubwo ntabwo ubizi. Ariko reka nkubwire. Eh. Iriya ndirimbo yasohoye. Nje ntabwo nyizi. Reka Ntabwo nkubwire. nyizi. Agakora kavuga ngo iki? Eh. Kavuga ngo iki? Nyine hariho amagambo nyine ngiye numva urumva. Come on. Ngo Uramu ngo kunyina ngo n'udusimba ngo urumva none hari ahantu ibyo byatigeze. Udusimba? Hari ahantu nyine umusore bagiye bamwambika planti, baramuha cya kibora gihuha nk'igikubura, urumva njya kubona uruhara ase ndibaza se ninde muntu yashatse kugereranya nawe kuriya kugira ngo amuhuhe kiriya kibora kiva kuko iriya ndirimbo uko ubireba kiriya kintu nyine gihita kivaho, hari umuntu ashaka kubwira ariko ntabwo ndi kumumenya neza. Kora uriya mujeni man nawe. Muri iyi minsi kera ari kubarabura. kera Muri iyi yakutagamo minsi ari imizigo kubarabura. mizima, ariko utuntu tw'udusimba natwo akantu k'akabazo. Akantu k'akabazo. Mva nk'iriya ngo shira ku mutima y'amagambo. Ica. Indirimbo rero nubwo iyo ndirimbo rero ituye nyogokuru urumva Eh. ntiyongera gusaza iyo ndirimbo Shira rwose ku nayo. mutima y'amagambo ahatazigera sibamwa, umva ukuntu abantu bahoze kuva kera ndetse na mbere, bazatubona badusekere gusa siko babyifuza, kuri ubu ntacyo ruhanamba omadedina bazatwanga ntacyo dupfa, nubwo kandi ntibizahinduka, uzankunde nanjye nkukunde nubwo kandi ntibiza Iyo ndirimbo Karirimbo rero. iyo none iyo Ubaye. ndirimbo niyo muti ahubwo. Ah, ntabwo Ahubwo ubizi, man. ko ni kumva zose ari umuti. Ariko iyo ndirimbo njye bita Munyakazi cyazo nta ntega ngira. Iyo ndirimbo bita Munyakazi rero urumva indirimbo bita Munyakazi ndayisaba kuyumva. Ikibazo cyanjye rero iyo nkweho indirimbo ku mbuga nyishyira mu isorori napfundikira nakibasha nayirya nayibagirwa ugasanga ni ikibazo. Nawe kandi ejo nariye bya bijumba urancura mwana. Man, nene gusa igihe kimwe nusibye kimwe. Aya, mana, mana niba igihe kiri agasare gatoya imbeba nsanga ikindi Yose man, naraje nyiguye gato yayo man, kuko wandabuye man bizima. Man, imbeba Siko twari igisiga twaburaye nticyakirema. mwana. Uzi ko ibaze yuko navuye ha staff sibyo, noneho ndaza ngeze mu rugo man, baza ngo ibyambayo ni ibiki? Ni ibiki se? Nakarabye intoki no mu maso. Nk'uwitegura gufata Ndaza man, ifunguro. ndaza man, ndaza urumva ndaza Byihangane. nongeze hahandi man, hahandi wajya ubwo nyine ujye utsimbira kwaje. Eh. Man, uzi nahasanze se? Sha, wihangane. Maze nahasanze iki man? Wasanze iki se man? Twahise subiza ko nyabaye imbeba, nahasanze imbeba nyine. Dufite imbeba bita amahungu irambi baranzengereza keretse igihe utubagaye Man, uje umbwira yahaga ibintu byiza ariko igatera ugize ku bijumba man, numva peti shamani, uzi ko naho sha ntari man, ariko ntari Rero man. nta kintu kibabaje. Eh. Ejo mu rugo batetse amakaroni n'umuceri. Iragenda irabitera, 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 ihaza ikubitamo ihurunguru ni ibwegegere. Simwa bari mutekaga amakaroni mwa. Uzi ko Papa John yagize gutya, yikatisa gutya Nyagatare, aramanuka atazana ikaroni. Iryo karoni ryaje. Uziko ndi amakaroni nyumva mu nkuru mwa. Uyumva mu nkuru? Cyane. Uzadusura ejo bundi kuri Bonani ari ikaroni. Shamwa ntamuviye wako nabonye agize aho yagize. Sha, umva man, sha, iriya nta kibazo, ahubwo we araciriritse kuko ntabwo agira amahane. Buriya abantu batuje bugufi nta mahane bajya. Uramuviye wawe na Bruce Papa ndamuzi. Ntiyagukubita urushyi se kutapfa? Urushyi rwawe nta kintu rwagutwara pe. Ariko rwaguhungabanya. Gusa aho umusaya wahombana da, wahombana. Wanahomba si yo Ariko kubesha. hari n'akandi karirimbo ka Bruce Melody yumva ka kera, turirimbo nyine yajyaga akunda kuvuga. Ah, akaririmbo ka Bruce Melody ngo "Ndakwanga", urakazi? Ndakwanga, ndakwanga, nawe ntushaka unyange ngahe. Urumva hari utundi turimbo twinshi yagiye aririmba uriya mutipe man. Ikintu nabonye, ikintu ari gushaka kugira ngo agereho, ashaka kugira ngo yereke u Rwanda ko umuziki awuzi, urumva? Ariko ikintu kimwe, ave mu bishegu, aduhe ibintu bizima, ajya. Man, je ukazana kura buri man, je nibyo nara kumubwira man, uriya mujene sibyo pe, afite imirongo. Njye ni uwa mbere mu Rwanda. Ariko mugize man, no muri muri asigaye akora ubu ngubu man, ntabwo ari nka za cyaza zifite ikintu cyagu ku buryo wumva indirimbo ukumva ikoze ku mutima. Uranakijijwe atari na gusa man. gospel, uranakijijwe atari na gospel, ariko ubu ngubu Ni ibishego gusa man. Siko nsigaye nkunda kuyicurangira mu gospel amahare man. Ingo se? Cyane. Ah, nyoko nawe nabonye ari danger. Ni danger man. Ariko njye ahangaha mu rugo urabona nta bintu bya danger, mba Wowe nicaye ndimo ndota. ufite na gitari yawe. Ndimo ndota, ndimo, ah man, uzi se ukuntu byagenze se man? Gitari man, uzi ko wa mujeni cyagera yayishite se, yayitwaye mwana. Genda. Man, nyine amufata yaraye hepfo man, arambwa ategiye kwiyabatse man, ugiye kwiga kanze. Koma, reka nkubwire. Kankwereke n'urupapuro twandikiranywe. Reka nkubwire. Ariko W'isibo. abajene kuri iki gihe bose bamaze kuba uduhene gusa, bamaze kuba uduhene. Njyaho ni ukukubeshya, wakira akira, reba ukuntu byagenze, urumva? Eh? Reka nze ndebe. Ubona ko ngo urupapuro rwavuye kwa mudugudu man, nuko nanze nyine kurubika nyine nkagira nkarufotora nk'umujene yaramejeje man. Sha, nawe urihangana, uzi njye ari imbesire, ngewe uzi ari imbesire nayikorera. Nkanga ukuntu bimeze, bampaye condition ko nakongera kugaruka nyine mu rugo nyine tusubire baze nubundi uko bimeze. Njye ariko njye nyibona ino foto n'uru rwandiko biri serious, njye Ariko namwigisha kuzajya asura inzuki kabisa. Umva nyine Ndaza kuza, urumva? Noneho uze kuza kunkonekita, njye urabizi ndi umukene, ntamega njyewe. Sha, man, Urumva? iriya ndirimbo iragira Ariko iriya ndirimbo ndayisaruka man. Hariya bayita ngo bayita "Munyakazi". "Munyakazi". Iyi hari n'akandi kantu ukuntu kavuga bishaka ngo utuntu tw'udusimba. Hari nyine akantu kavuga ngo "Birangoye kungeranya n'udusimba", ngo ari kumva ngo niba ari "Munyakazi". Ikibazo nanjye nyibagirwa vuba n'iki. Ikibazo wowe wibagirwa nk'ifi, nicyo kibazo cyaje kinamaje. Ariko ikibazo uzi aho umeze twakuye nk'ifi neza neza, ashobora tumwishaka aho ngo kangahe. Twari nk'abana, nabaga nkuwa 99 hafi aho Mu ngaho. bana ariko umwana 98. Urumva ko nabwo nari nshoboye mwe Umwana naramukunda. 98 wabaga mu 99. Iyi, kandi nabwo umwe yabaga yarwaye nka malariya, umwe yabaga yarwaye nka malariya. Maze wakimara we mu bana 98 ahubwo 99 hagendaga gute? Nyine umwe yabaga yarwaye malariya cyangwa yasibye atakora ikizamini nkamutsinda. Urumva ko nari nkazi, ahubwo yazaga itwaje ku ishuri. Wari ukaze. Cyane, nari nkazi. Njye nari nkazi. Wari akazeze. Kandi reke kurengera. Ntabwo ari ukugutuka man, rwose nyine ninjye kujya twahira ariya yiga ubwatsi rwose, nzi niba nyine wantwaza naguze n'umwirongi amaye nka data numvishe. Sha, nawe nyumvisha. Ariko we ndi kubona ari ibintu by'amagoranisha, ndi kubona ari utuntu tw'utwobo, ahubwo se bamye se ngo bafata gutya, eh? Ah, wakumvishe? Ahubwo siko numva umuziki wose Ahubwo wihariye. ubwo nyine nakubwiye ngo uzige umuziki wa nane, ngo utuze uyu mwirongi uze kuza kugera nyine nawe urakora practice nabi. Cyane hari n'Imana. Sawa, ntacyo man, turi kumwe n'ubundi nanjye no kujya kwahira twa tugurube twanjye turi hariya hepfo. Ubwo turaza kuza kugahoza ntari. Cyane hari n'Imana, reka nsigaye ndi kurabura abantu uburyo nyine ukuntu barabura bimeze. ntari imana. Sha, Nyine reka ubwo nsigare nyine mbarabura. hirya ntari imana. So nk'ukuntu mubizi, so iyi ndirimbo rwose imeze neza kandi ni indirimbo nziza. "Munyakazi" ni indirimbo ifatika, indirimbo ifite umwimerere. Ntabwo dushaka kugira ngo Bruce Melody wacu atsindwe, dushaka kugira ngo Bruce Melody atere intambwe, atere mbese akure. Nimba ari umuhanzi ukora cyane, nimba ari umuhanzi wumva ko afitemo impano ya danger. Ashaka gufata East Africa, nabanza akora ibintu bikomeye kugira ngo natwe tumubone. Nta kuntu azakora utuntu dutoya cyangwa utuntu tungahe yegeranye na The Ben. Ibyo ntabwo twari dushaka kugira ngo ariwe muntu uba munini, kuko afite izina rinini. Ucyumva Bruce, wumva ko nyine ari ikintu gitangaje. So nandi kumwe nyine n'umucuranzi wanjye w'inshuti yanjye, niga yanjye. So nabashishikariza gukanda subscribe na like na share na comment. Kuri Facebook ni Mitsutuma Comedy, YouTube ni Mitsutuma Comedy nk'ibisanzwe. So mwakanda subscribe, ibintu bikagenda neza. Ciao ciao, nta kibazo, murakoze.